있음이야, 우리 있음이야. Wavuze ugikurikirana imyaka ibihe byose kandi ndabona baza bishimye banezerwa baseka bameze neza God Church binjira tubavugiriza impundu nyinshi twese dukomere imana amashyi menshi cyane duhimbaza muri uwo muririmbyi ijambo ryari ryarambwiwe ngo mu gicamunsi wajya kunyura mu ngobyi ya Edeni ugasura Adamu na Eva ukamenya uko bameze natwe turakuraritse uyu munsi muri iki gicamunsi usure Faustin na Daniela muri uyu mugoroba urebe uko bameze ubahaze umunezero bahaze ibyishimo tukweretse umurimo ugiye gukorerwa hano Yesu tukweretse mwami abashumba bagiye kuwukora mu izina rya Yesu Kristo reka ineza yawe yongere iganze itegekera ahantu amasezerano yose uko Imana yatanga yakomejwe n'amaraso y'umwami wacu Yesu isi nayo isi n'ibizabaho ijuru rikabaho uwizera azabona ayo masezerano no kubyo tubona no kubyo tubona mwese kuguma n'ukwizera mu ijuru tuzahabona ibyo twizeye isi nayo isi n'ibizabaho ijuru izina rya Yesu reka twakire aba mama nani rimwe kabiri gatatu kabiri gatatu Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu gatatu Imana ibahe umugisha mu izina ry'umukobwa Imana mu izina rya Yesu amen ni akara ko mu mara yanjye azitwa umugore kuko yakuwe umugabo nicyo gituma umuntu azasigase na nyina akajya kubana n'umugore we karamata bombi bakaba umubiri umwe Imana ishimwe umfashe kureba tatu yarangiye tumukomera amashyi abaye inyangamugayo abaye inyangamugayo Faustin urakoze cyane Imana ihereze umugisha reka rero tubakomere amashyi tubishimire kuko udashingiwe n'amategeko nanjye nta kintu ntashobora kukumarira umushumba uhagarariye Imana ku isi kandi ugendera no ku mategeko y'igihugu mugerageze mubingaragarize n'amaboko hanyuma bakameramani babifate bimfashe iby'inkwano murabyumva ndetse n'ibyerekeranye no kujya mu rwego rw'amategeko mu gitabo kiranga arimo barusengera abantu batarimo n'inzu isanzwe so umugisha ufite padiri ufite pastor umuntu ufite uburenganzira bwose buhesha umugisha no mu muhanda yaguhesha umugisha
imana ibahe umugisha rero ndumva ibyo mwibwiraga mu mitima tubasobanuriye aha ndagira ngo rero tuganire ku magambo y'Imana dusomye tuganiriye ku bagabo ku mugabo ndetse n'umugore ariwe Adamu ndetse na Eva ari nabo batubabumburiye umushinga wa famiye kubaho kugeza uyu munsi nibo bashyingiranwe bwa mbere ari ku mwirema ry'isi nk'uko mubizi Imana yabanje kurema Adamu imuremeye kugira ngo abe umukozi w'ingobyi ya Eden nicyo yari imuremeye mu rukundo rw'Imana ndetse no kugira neza kw'Imana Imana iravuga ngo si byiza aya magambo farido nzira ngo muro bavurwe ikuramo umugore cyagihe warangaguje mu bakobwa bose wagihura nabo ni ibitotsi warusinziriye ariko mwibyo bitotsi hatubyavuyemo nibyo byashiriye urubavu urubavu ruhinda umuriro ruri imanyo Daniela rero aje arakagufuka ko mu magufuka ya aje nk'umubiri wa ntabwo nasomye amagambo menshi hari nanda avuga ngo gira n'umubiri wawe uko uzajya ukanguka uko uzajya uryama ntiwanaryama ngo uheze uryamanye nande na Daniela nimurangiza gushyingiranwa mujya kubana uraza kubibona mu migisha nimba kuri kone yawe wafungiraga ku 600,000 biraza guhinduka 660,000 niko bimeze ntago Imana ijyeho umuntu ntago yigeze ihadamo umugisha umwe ntabwo yamuhaye umugisha kuko yajyaga imuha umugisha urwego rwuzarebe abasore ntabwo bakunda kugira konti ifite amafaranga ntabwo bishoboka naho wakorera miliyoni usanga ku kwezi nta n'ibihumbi 30 biriho ko ntabwo ufite umuntu zo gukontorora ukugira inama ukonje ungurira 2 ungurira 3 ungurira 4 tugasohoka tukatsa imodoka tukagenda tugahindura twishe iyo umuntu yamaze kugira urugo Imana imwigisha management kuko ubuzima buhita buhindu aha hanyuma rero ku ruhande Rwanda Daniela umuraza umuraza ariko uzi ko nta n'umuraza ati umuraza ndakoresha umuraza n'umuraza umuraza rero na inshingano zawe Imana igutegeka uyu munsi iragusaba gukunda Faustin ukamuhuma amaso burundu nk'uko yayahumye nyine akavuga ati ni wowe tu ukwiriye kuneza mufitensi ukamuhuma amaso uriya mwiyi minsi yawe ukabyarawe ongeraho agutegerejeho byinshi ariko urukundo rw'umugore ruturuka ku mugabo nawe uhereye uyu munsi rero Faustin agiye guhinduka umubiri wawe si undi muntu usanzwe ni umubiri wawe ukwiriye kukuyakuya ukwiriye kuwurinda ukwiriye kuwufata neza
kandi hamwe no gusenga Imana Imana izabibafasha mbaye yabukiriye yafunze ibintu byose bakoraga bakaza kubagaragira imbere y'Imana ishobora byose n'imbere y'imiryango yombi wemeye kujyana no muraza Daniela akakubera umugore ukamubera umugabo mukazabana uko mwabyiyemeje uzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye mu bukire cyangwa mu bukene mubyaye cyangwa se mutabyaye uzareka kwifuza abandi bagore nta kizagutandukanya nawe keretse urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse urazamura ikiganza uvuge ngo ndabyemeye cyangwa ndabyanze uracyafite uburenganzira bwawe ikiganza cy'iburyo ndagira ngo mubibone neza ndagira kuvuga ngo ndabyemeye tumukomere amashimashi imbere y'Imana n'imbere y'imiryango yombi wemeye kujyana n'usenga Imana Foste akakubera umugabo ukamubera umugore uzamukunda ukurikije itegeko ry'Imana uzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye mu bukire cyangwa mu bukene mubyaye cyangwa mutabyaye uzareka kwifuza abandi bagabo nta kizagutandukanya nawe keretse urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse urabyemera urazamura ikiganza cy'iburyo bihakane cyangwa ubyemera ntabwo byumvikanye kizamure cyane arabyemeye abari isubirande n'Imana mo ndagira ngo mubafashe utwo dupapuro bagakoze ku buryo nta muryango wo gusohokamo urimo murebe hari ahantu mubona ho gusohokera hahari mu ntebere hari ahantu mubona hari ahantu ubona Foste wo kusohokera ni ukugumayo urabona ari ukugumayo umuraza uzikurambagiza umuraza ahantu urabona ahantu gusohokera ntatsu zo mu mujyi wa Kigali zirimo hano ngo ubwo numara kwinjira nta kugusifura ngo urebe dore ni ukureba mo hano ahangaha rero niho tugiye kuzigira urukundo rukabibanga aha iyo hari ibyo ngiye kukubwira nigiye kwica abazimu mu iri teraniro se tugashima Imana ngaho mwegereze mikoro agiye kumwambika ya mpeta amagambo agiye kumurahirira n'Imana igiye guha agaciro mutunge mushyireho mikoro twumve icyo agiye kumubwira uruhisho ya muhisho nabwira nuko ndamukunda cyane kandi niwe nahise mubona utari kuyishyira munsi uvuga ndamukunda cyane niwe nahise mubona munsi Imana izaduha umugisha kandi izatwubakira urugo izaduhe umuhungu n'umukobwa
kandi zamugira umugore ubaho urugo kandi tuzafatanya mu buzima bwose bwite. Murabizi imyaka tumaranye ni myinshi, uratandukanye, niyo mpamvu naguhisemo, naguhitamo. Nzagukunda urwaye, uri muzima, ubabaye nzahaba, nzagerageza kuguha ibyishimo waguriye hanze. Nzagukundira umuryango, Imana izaduhe hano umugisha tubyare utanga umukobwa, nzakubahisha. Ndagukunda kandi Imana izagufasha. Tukongere umuraza amashimisha agize neza cyane. Turiho abashyitsi b'umugisha, tubaturiyeho kuzabana bakazasazana bakazatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse. Turabasengeye ngo ubahe umugisha, ubahe umugisha w'amajya n'amaza, uzabaho uzabarinde ibizivanga mu rukundo rwabo, uzabarinde ibyivanga mu rugo rwabo, uzabarinde ibigeragezo, uzabahagarareho mwami, uzabaho umugisha utanga uzana ubukire. Wakoze kumvishe mu izina rya Yesu. Amen. Noneho kandi ndagira ngo mwohereze ibiganza bye. Aha, muhaguruke, muhaguruke. Njyewe Reverend Pastor Olivier, umushumba w'amatorero ya Blessing Pentecote, uhereye uyu munsi ndemeza ko Foster abaye umugabo wa Daniela abaye umugore wa Foster, nuko icyo Imana yafatanije ntakagire igitandukanye. Dukomere Imana amashimisha. Ndagira ngo tubishimire, tubakomere amashyi menshi. Imana ibahe umugisha. Noneho bageze mu mwanya mwiza. Yes, I'm gonna get you.
Oh.
abanza gukora icyo bita ubutasimfura kugira ngo amenye neza ni muntu ki akunda iki niba naturanye na leta rimwe na rimwe nabyo arabyibaza so Faustin nasanze byose abyujuje maze mumuha amashyi ku gikorwa cyiza yakoze ku munsi aha abarizwa muri Zambia ni kure ngo njye muzi kuva kera mu by'umupira twiberamo ashaka amasezerano ye ya mbere kugera ku yanga akomeye hari n'ahantu twagiye mu misozi kure dushaka negosiyasiyo nziza cyane kugira ngo bamuhe amasezerano meza mu makipe amwe nari buvuge yego ariko nishimiye ko yabaye umunyamwuga kuko izo mpamvu rero ashobora gusubira mu kazi ke agasiga Daniela mu rugo ni nayo mpamvu mbonye impano namuha ndamuhereza cya gisahani cya kanali muhe n'amezi atatu kugira ngo madamu akomeze amukurikirana hari cyane amashimeshi cyane amashimeshi I'm going to go to the house.